nimba umuntu afite nk'ibikoresho bye mu rugo bishaje adashaka kubivugurura mubikoraho iki nk'amwe babishoboye murakoze kumbaza icyo kibazo cyiza hari uburyo uba ufite intebe udashaka kongera kuba wabona mu rugo cyangwa udashaka kongera gukoresha mu rugo reka ariko mbyita urayimba ukayibarira amafaranga nkaguha inshyashya ukanyongera amafaranga makeya cyangwa mo kimwe waba ufite ibikoresho cyane cyane nk'abantu bashaka kujya hanze cyangwa abantu bashaka guhindura ibintu byabo byo mu nzu bitewe n'igihe bimaze ko tujya duhura nabyo uramamagara kuri ya nimero navuze cyangwa ubona kuri sikirini uramamagara ukanyereka ibintu ufite kuri telefone mu nzu yawe byose kuri telefone yanjye tukabibarana nkaza nkabipakira tukavugana amafaranga kuko tugura ibyakoze byose byo mu nzu yaba amafirigo ibitanda utubati buri kimwe cyose cyo mu nzu turabigura muri make nta mbogamizi iyo kuba ufite nk'ibintu bishaje bitashaje cyane ariko ku rwego rwo kujugunywa n'amatapi muri rusange ubwo byose murabigura buri kintu cyose ugifite mu nzu iwawe utasohoye hanze ngo ujugunye wanze tugura ikintu ugifite munzu iwawe ugifite ugikora tukakizana tukagishyira ku isoko tubaguha amafaranga ikibazo nifuza kubaza ni mbogamizi ziba muri ibi bintu mu gihe wabikoze ni mbogamizi mugenda muhora nazo muri rusange mu buzima busanzwe bw'ibi bintu by'imbaho hari igihe uhura n'umukiriya mukabarana ibintu bikarangira ibyo mubaranye amafaranga abaye makeya ku byo murimo gukorana bikaba ngombwa ko uhomba cyangwa ukaba ngombwa ko ushyiraho n'amafaranga yawe mu rwego si uko umukiriya we ari we wakoze ikosa ikosa riba riri kuri wa wundi wabaze nabi ibikorwa nk'ibyo muntu agukora ugasanga rero uhombye nk'amafaranga ibihumbi ijana ariko ibyo ngibyo ntabwo ubishyira ku mukiriya ahubwo icyo cya mbere na mbere ni uko ukora bya bintu nk'uwikorera kugira ngo ejo hazaguhe undi muntu kugira ngo ari ubonera inyungu kuri byo muri make iyo uhuye n'imbogamizi nk'iyo wakoze pura nabi niko nabyita ukaba wabara imbaho umukiriya akaba yakunze intebe nziza wenda ugasanga ntihwanye n'agaciro wamuciye uba uritaye ari iyo kwishyira kubera ko akenshi cyane hari igihe umukiriya aguha amafaranga ugashaka kumuha ngo wamusubize ugasanga ari n'uwo ushobora kukubwira ati turaregana amafaranga igihe yamaranye ni igihe kinini cyane urashyiraho inyungu kandi icyo gihe nawe uba ubona ko urimo kwica isoko ryawe ubwawe nimba warinjiye mu gikorwa runaka uba ufite kubara ikintu cyane kugira ngo kigende neza rero bari igihe biba ngombwa ko ugera ku isoko ugasanga za mbaho nimba madiriya irimo kugura amafaranga ibihumbi ijana ugeze usanga yamaze kugera ku ijana makumyabiri kubera ko utaheruka ku isoko ry'urubaho runaka cyangwa ugeze kujya kugura emudi ugasanga emudi efu aheruka bigura ibihumbi mirongo itatu na bitanu usanzwe ugeze kuri mirongo itanu cyangwa mirongo ine na bitanu icyo gihe rero icyo ukora abaye ari umukiriya wumva urabimuganiriza bigaragara ko wongera amafaranga cyangwa ari uwo utarimo kubyumva neza ugakora ibintu ibyo bintu bikarangira bikagenda utabashije kuba wagirana imbogamizi n'umukiriya hanyuma ntushobora kuba wamukorera nabi bitewe n'uko amafaranga wamuciye yabaye make Icyo gihe ibisheke bibari bishoboka ntamusubiza amafaranga ye mu cyimbo cy'uko najya kumukorera nabi tugenda tutangira tuhasuhuza inshuti mukunzi tubane akaganiro byacu bya buri munsi uru w'agaciro kandi uru uw’ingenzi waba ufunga ikiganiro cy'uyu munsi nkwaye ikaze niba uri mushyashya nakubwira ngo kora sabusayibe kugira ngo tujye kudukomeza tubane ibiganiro byacu bya buri munsi aka ni akanya keza ko gukurikira ibiganiro byacu kuko uzahungukira byinshi kandi byiza ubumenyi amakuru agezweho kwihangira imirimo ndetse n'ibindi muri rusange uyu munsi rero ntabwo ni ingenyine twasuye umuntu ukora ibintu bijyanye na fanica agiye kutuganiriza atubwire imba n'imbano ye aho yatangiriye n'aho ageze ubungubu kugira ngo n'abadukurikiye badafite akazi bumve ko wenda hari imirimo irimo n'abo babashe kubyinjiramo kugira ngo tubashe kuhagura igihugu cyacu so rero reka amuhe ikaze atangira atwibwira anasuza abadukuritse nitwa uri mu benshi samweri iduka rya nyiri kitwa samifunica nkorera i nyamirambo kwa mutwe bacuruza ibintu bijyanye n'intebe mu bubati ibitanda n'ibindi bikorwa mu mbaho mfite aturiye kubikora byose kuri make cyane turagushimiye cyane wowe udukurikiye urumva aho akorera yamaze kuhavuga reka tumuhe ikaze rero yisanzure aganirize buri munyarwanda wese cyangwa se buri munyamahanga wese udukurikiye wifuza kumenya byinshi kuri fanica ndetse n'abantu bamwe na bamwe bifuza kuba bakoresha batagiye kubikora ahubwo bakaba bamugana bakamugurira bitewe n'ibikorwa byiza afite tugira ngo tuganire nawe nakubaza ese bamaze kwibwira abantu ko witwa samu uri umugabo cyangwa se uracyari ngombwa ndi umugabo urubatse umugore umwe n'abana babiri ni ukuvuga ngo ufite umuryango ufite umuryango waba byiza cyane ndifuza ko wisanzura rero udukurikiye nawe akabona ko ibintu ukora ko ari wowe nyirabyo ubikora kandi akaba ukaba ahantu hose yaba ari ukaba wabimugezaho ariko turatangirira aho watangiriye se watangiye ukora ibingibi cyangwa se hari ubundi buryo wahereyeho nyuma uza kwagura ibikorwa ugira iduka rinini intebe tubona ibitanda robe twiza ameza agezweho buri kimwe cyose uratubwira watangiriye ku kinyarwanda ubusanzwe natangiye ndangiza kwiga n'izi bintu bijyanye na ari gushushanya birangiza njya gukora muri mpr muri mpr navuyemo n'ahatangiye bibiri kabiri bava bibiri na cumi n'umunani kuko kuko ari ibintu nize byo gushushanya ibintu by'amadizayini ari ibintu byanjye deni byabaye ngombwa ko ngewe shinga ateliye si ibintu nize byo gukora intebe ariko nize dizayini dizayini rero imfasha kuba natekereza ikintu nkagikora kuba nabona n'ifoto ivuye kuri shusho media nkaba nayikora kandi ikaza ije mirongo icyenda ku ijana kuri ya foto nakoze nabonye so bivuze ko rero nibyo nize bimfasha muri ibi bintu gukora ibintu neza kandi byiza kuko mfite n'abakiriya benshi cyane bagenda bangana batandukanye ko nkoresha imbuga zitandukanye social media instagram na youtube na whatsapp nkaba nkora utubati turi mu bwoko bwose amaribiyu mdf n'ibindi biti bitandukanye tugakora n'ibikoni n'intebe z'ubwoko bwose abatangiye kubushushanya nk'uko babitubwiye hanyuma mu gushushanya wenda amataburo cyangwa se kumenya dizayine wenda y'igikoni ku buryo umuntu yaba afite nk'inzu ashaka gushyiramo igikoni kigezweho nabyo ndake kubwo ubikora hanyuma watangiriye kuki kugira ngo ugire iduka riba ringana ringanagurike so ntabanje gusobanura ko natangiye nkora muri rimorin amafaranga navanye muri muremprimori niyo nakomeje nazanye ntangirira ahangaha ariko natangiye ku mafaranga make cyane ashoboka natangiye ku mafaranga ibihumbi magana inani ibihumbi magana inani nzamuka gake gake bitewe n'ubunyangamugayo niko abantu ba barushije kugenda banyizera uwo nkoreye neza akaha undi mukiriya uwo nkoreye neza akaha undi mukiriya ndazamuka ngera mva ku ntebe eshanu ngera ku ntebe ijana magana inani nibyo byavuyemo iduka mbona rigana yes nibyo byavuyemo iduka rigana gutya n'icyizere cy'abantu nagiye mbagaragariza kugira ngo mbereke ko ubufundi nje gukora atari ubwa bufundi bwa kera baba bandite dukwirirwa duhora dutaka ngo bandiye bandiye ni byiza cyane dukambwire wowe udukurikiye mbari kugira ngo nkubarize ibibazo nawe wakwibaza mu mutima wawe nimba ibihumbi magana inani si amafaranga make ariko nanone ntabwo ari menshi ku buryo utakoramo umushinga wagutse kuri uru rwego ndi kubonanisha amaso yanjye we uri kuri kuriterera so nakubaza ibi bintu ni nibyo bitunze famiye yawe nkuko watumvye ko ufite umuryango ibi ni byo bitunze famiye yanjye ko nta kandi kazi nkora ni aka ngaka gashyizemo imbaraga zanjye zose za buri munsi nk'umwana mutoya urubyiruko rw'iyi minsi hari abantu bamwe na bamwe barangiza kwiga bakabura akazi ese ni iki wabwira nk'umuntu udukurikiye afunguye ikiganiro nonaha wumva akunda ibintu bya fanica iki wamubwira kugira ngo nawe ashiruke ubwoba yumve ko ashoboye kuba yakora akaba yakinjira muri uno mwuga w'ubucuruzi bw'ubukorikori Ikintu nabwira umuntu ushobora kuba yaba afite amafaranga cyangwa atayafite byose birashoboka kuba umuntu utageze wiga ibintu bijyanye n'ububaji kuko nanjye nababwiye ko nabyo nize nize ari njyamo mfite amafaranga ibihumbi magana inani ndabwira umuntu ukeneye kubimenya cyangwa ukeneye kubyiga yaza kumfite yatoriye bakamwigisha nsaba amafaranga make cyane ashoboka kugira ngo nawe abashe kumenya mu gihe kingana n'amezi atandatu aba amaze kumenya kuba yakwikorera ikadire n'inte bakayifunyika niba atari ibanga umunyeshuri ukugannye ashaka kubyiga nta bumenyi na butoya afite n'iyihe baze umuha byazamugeza ku iterambere runaka ntabwo navuga ngo ni baze ni iyihe ko abanyeshuri mu ishuri buri wese afite uko afata isomo hari ugasanga arusha n'uwamwigishije gukora bitewe n'uko aje abishaka hari n'uza bitewe n'uburangare bwe ugasanga ibyo bintu nta n'ibiri muri pe ugasanga aracyahora gukora akora utuntu yatangira ariko ari two akoraho gusa nta kindi kintu igeze amenyo si uko uwo mwarimu cyangwa uwo muntu yamwigisha nabi ahabwo n'uburangare bwe aba yagize cyangwa ugasanga buri munsi mu buzima bwe busanzwe akunda gusiba mu gihe cy'akazi cyangwa nta hari yagiye so ariko harimo abana benshi cyane twajya dutangirana batangiye kwikorera intebe ubu ndabakoresha nkabaha akazi bagakora tugakorana neza cyane nk'ubu waba warahaye akazi cyangwa se wigishije hari ababashije kuba bafungura zabo ya abafite atoye b'amashatsi bafite abagore bafite n'ingo zikomeye urumva ko ufitiye igihugu akamaro ntabwo nabivuga ngo sinahari baravuga ngo ntawishyira heza habe hahari ariko uko biri ndagerageza. ndagushimiye cyane ndumva wowe udukurikiye niba wifuza kuba wagana ishami ry'ubukorikori kugira ngo ubashe kumenya gukora intebe nziza ibitanda byiza ameza meza amagariderobe meza agezweho kugira ngo tugendane n'iterambere muri rusange ndumva rero washize amatsiko cyangwa se wifuza kuba wabyiga nwarimu arahari kandi aritare kuba yakwigisha yego ritare rwose ikibazo nifuza kubaza ni izihe mbogamizi ziba muri ibi bintu mu gihe wabikoze ni izihe mbogamizi mugenda muhora nazo muri rusange mu buzima busanzwe bw'ibi bintu by'imbaho hari igihe uhura n'umukiriya mukabarana n’ibintu bikarangira ibyo mubaranye amafaranga abaye makeya ku byo murimo gukorana bikaba ngombwa ko uhomba cyangwa ukaba ngombwa ko uko ushyiraho n'amafaranga yawe mu rwego si uko umukiriya we ari we wakoze ikosa ikosa riba riri kuri wa wundi wabaze nabi ibikorwa nk'ibyo murimo gukora ugasanga rero uhombye nk'amafaranga ibihumbi ijana ariko ibyo ngibyo ntabwo ubishyira ku mukiriya ahubwo icyo cya mbere na mbere ni uko ukora bya bintu nk'uwikorera kugira ngo ejo hazaguhe undi muntu kugira ngo ariho ubonera inyungu kuri byo muri make iyo uhuye n'imbogamizi nk'iyo wakoze puranabi niko nabyita ukaba wabara imbaho umukiriya akaba yakunze intebe nziza wenda ugasanga ntihwanye n'agaciro wamuciye uba uritaye ari iyo kwishyiraho kubera ko akenshi cyane hari igihe umukiriya aguha amafaranga ugashaka kumuha ngo wamusubize ugasanga hari n'uwo ushobora kukubwira ati turaregana amafaranga igihe yamaranye ni igihe kinini cyane kurashiraho inyungu kandi icyo gihe nawe uba ubona ko urimo kwica isoko ryawe ubwawe nimba warinjiye mu gikorwa runaka uba ufite kubara ikintu cyane kugira ngo kigende neza rero bari igihe biba ngombwa ko ugera ku isoko ugasanga za mbaho nimba madiriya irimo kugura amafaranga ibihumbi ijana ugeze usanga yamaze kugera ku ijana makumyabiri kubera ko utaheruka ku isoko ry'urubaho runaka cyangwa ugeze kujya kugura emudi ugasanga emudi efu aheruka bigura ibihumbi mirongo itatu na bitanu usanzwe ugeze kuri mirongo itanu cyangwa mirongo ine na bitanu icyo gihe rero icyo ukora abaye ari umukiriya wumva urabimuganiriza bigaragara ko wongera amafaranga cyangwa ari uwo utarimo kubyumva neza ugakora ibintu ibyo bintu bikarangira bikagenda utabashije kuba wagirana imbogamizi n'umukiriya hanyuma ntushobora kuba wamukorera nabi bitewe nuko amafaranga wamuciye yabaye make icyo gihe bibari bishoboka namusubiza amafaranga ye mu cyimba cy'uko najya kumukorera nabi mbona ko n'ubundi hari ikindi indi nyungu nzi duhora dukora ntabwo tugira umukiriya umwe utugurira wa mukiriya utuguriye aduha undi mukiriya wa undi nawe akaduha undi mukiriya bikagenda uko nguku nubwo nguwo nkoreye neza ejo hari uzankorera nabi hari n'uwo nkorera nka mukopa akaba yanyambura ariko nkabara ko hari indi nyungu nigeze kubona ko mu kazi ka buri munsi habaho guhomba no kunguka ariko ntabwo mukunze guhomba ntabwo dukunze guhomba bibaho gake dufate mu bakiriya igihumbi ubonye mu mwaka aba ari mu umwe wenyine byigeze bikubaho ko waca umuntu amafaranga makeya ukagera ku isoko ugasanga ibikoresho ugiye gukoresha biri ku giciro cyo hejuru cyane rwose dukurikije nko muri ibi bihe turimo imbaho zirahenze ibikoresho ni muri rusange birahenze kuko ibintu bintu birimo kugenda bizamuka uko biri ko urabara wabara matela niba matela irimo ku makumyabiri na bitanu ugasanga ku isoko iyo uyongeraho igihumbi cya gihumbi niyo ugeze cyangwa ku ugasanga niko kugenda uhumbaho ko mvu batera umuntu ubwoba udukurikiye ntabwo ari ukubatera ubwoba kubera ko iyo umuntu arimo gukora akazi n'umucuruzi wese ugiye kurangura nimba uranguye na karoti umufuka ukawugura ibihumbi ijana umenya ko nimba ugiye gucuruza uzi ko uraza kuwuvanamo ijana wenda na cumi ariko byanze bikunze uburyo wakoze mushobo gusa dukuvanyemo na mirongo icyenda kuko igihe cyose ugiye gukora ntabwo wibwira ko uzunguka cyangwa uzahomba ariko amahirwe menshi cyane muri iyi fanica cyangwa ibintu bijyanye n'aho no gukora ibintu bijyanye n'intebe utubati mirongo icyenda n'icyenda ku ijana nta gihombo kibamo bisaba kubikora bikunze bisaba kubikora bikunze cyane ari igihe umaze ubikora bikugejeje ku kiri muri rusange kugira buri wese yumve ko ari akazi keza kandi wakajyamo ugakunze ugashyiramo n'imbaraga nyinshi igihe umeze nyikora bikora bino bintu ntago ari igihe kinini cyane ugomba guhera bibiri na cumi n'umunani kugeza ubu ngubu bibiri na cumi na gatatu mbikora nimba nakubwiye ko hari umunyeshuri unigishije akaba afite ateriye akaba yarashatse umuryango afite umuryango mwiza deni nk'umukoresha we hari ibyo nagezeho byinshi bijyanye n'ubwubatsi nagezeho bijyanye no kuba abana biga neza ni byinshi cyane nashobora kurondorera kuri iyi kamera ukeneye kuzabyiga cyangwa kubibona azaza mu ishusho ryane buritayari kuba waba umwarimu mwiza buritayari twinjiye mu buzima bwa fanica ntabandi bantu mukorana usanga rimwe na rimwe ushobora nko guha umuntu komande ukamubwira ati wankoreye intebe mugahana iminsi ya minsi karenga bikagera n'aho murigana bikaba ikibazo iyo byagenze gutyo haba habaye ikihe kibazo ibyo bibaho cyane akenshi cyane ku bafundi ibyo bintu bibaho kuba umuntu aguha akazi ukamuha icyumweru cyangwa ibyumweru bibiri byo kuba umuhaye ibyo ibye bikarangira n'ukwezi kurangiye cyangwa nabwo akanabibura biba byaturutse ku bintu bibiri hari umufundi ubona amafaranga bitewe n'ikibazo cye afite n'ikibazo cye afite akabanza agakemura ikibazo yari afite kurenza ikibazo cy'umukiriya uwo ni umufundi wa mbere hari n'ubona amafaranga akabanza kurya inyungu bwa mbere kurenza uko yakabanje gukora iby'umukiriya uwa gatatu hari n'ubona amafaranga akajya kuyanezerwamo mu buryo bwose ashaka nibwo birangira bya bihe cyangwa ikintu cyo wa mukiriya kitabonetse muri ubwo buryo kenshi cyane dukunda guhura n'izo mbogamizi z'abafundi bagenzi bacu ugasanga umufundi amaze haje gushakishwa n'abantu bagera muri batatu bane babuze ibyo bintu byabo muri ubwo buryo ikintu ngeye nirinzere njya kuzamo cyangwa mbere na mbere kuri icyo kintu nimba mbashe gupatana ikintu cy'umuntu bitatereye yanjye ntabwo njya gukoresha hirya no hino bitatereye yanjye nimba nguhaye icyumweru hari uburyo bubiri kuko kenshi hari abantu baba baturuka ku mashusho meyidi atandukanye uburyo bwa mbere nshobora gukoresha ku muntu utanyizeye ko aribo tuba tukibonana hari inyandiko ishobora kuba nakoresheje ivuga ko mu gihe dusezeranye ibyumweru bibiri ibyo bintu ntibiboneke ngomba kumukubira kabiri mafaranga ya y'amazi nawe yamara icyo gihe ataraza gutwara ikintu cye nawe akankubira kabiri ku mafaranga twumvikanye icyo kintu tubashije kugikora umukiriya yizera cyane kuko mu kano kanya nkubwira maze kurya abakiriya babiri ayo mafaranga kuko batinze nyine gutwara ibintu byabo bari kubwira barengeje igihe wowe amafaranga urayakuka amafaranga njyena arayakukanye ese umukiriya byakira gute iyo amaze kubona ibintu byiwe wenda nawe yasinye kuri iyo kontaragiti wamweretse iyo mu bwatsi twasinanye gutya niba utabitwaye ubwo ugomba guhomba arabyemera bikunda kubimbogamiza cyane kubyemera biratinda tukagira n'aho tugera ku kagari tukaregana ariko urupapuro waruhara aba yarusinyeho rufite nange mfite fotokopiye muri telefoni deni geraho ngaho nk'umuyobozi aratwumvikanishaga akaba rero gufata wenda nimba ari intebe yakoresheje y'ibihumbi magana inani urumva yakabaye amaye hafi miliyoni irenga hakaba hafi miliyoni irenga rimwe na magana atandatu ni ukuvuga ngo umuyobozi icyo akora arakubwira kuko bino bintu nkabikoze ko arimo byumvikanye ihangane n'umukiriya zagwe undi basaguhe n’ayo magana abiri kugira ngo no kugenda mwihenuyeho kuko nzi ko n'ubundi ari umukiriya wanjye kandi yaturutse ahantu kure arenze izindi shoruma akaza aje kundeba ndabyemera kugira ngo nkwereka ko undi iserume ubwe nakoze akabona kuba twacoce ibibazo kugira ngo atware ibintu bye hanyuma muri iyo nyandiko ivuga ngo wowe iyo wakererewe umukubiriya akabiri gute umuhe intebe ebyiri umuhe intebe n'amafaranga ubigenza mu nyandiko mba nananditse ko azwi azaza agatwara urumva intebe n'amafaranga so intebe ntabwo bihari ku bwabo ntakererewe nyine kubera ko intebe idahari muha ya mafaranga twe ari ibihumbi magana inani twumvikanye muha ya magana inani twumvikanye nkamwongera andi magana inani impamvu mbikora ko nkuko mba nizeye ko abafundi mfite cyangwa ateruye mfite ibyo nari mfite nari gushyira muri shorumu ndabihagarika nkabanza ngakora iby'umukiriya kugira ngo byihute kugira ngo nirinde za mbogamizi za babafundi babanza kurya mbere cyangwa babanza gukora ikintu ikintu cy'umuntu kigatinda kandi babanje kurya amafaranga inyungu bwa mbere buri muntu mwiza kuko nibo nakumva bwa mbere ubigenza gutyo indi mbogamizi ikunze kuvamo hari ukuntu umuntu mwumvikana wenda nk'intebe ya simiri hanyuma iyo mwumvikanye agasanga simirikwire wenda irahenze akagenda akagura simirikwire ya pirate we bitewe nuko byatinze ukavuga se ndabigenza gute iyo mbogamizi iyo ibayeho umuntu ukamuha ibyo atagusabye kuri wowe bigenda gute kubera ko iyo mbogamizi ntabwo irambaho ngewe ku bwange ntabwo irambaho kubera ko umukiriya iyo aje aza akurikira ifoto ya na positinga cyangwa umuke umwe yaba nta foto afite akaba afite ifoto ye yavanye kuri shusho mediya runaka cyangwa njyewe nkamwereka amafoto mba mfite muri arabumu namwereka amafoto agahita abifoto ashaka namuhitishamo iyi sima iri kwigura bitandatu magana atanu iyigura bine magana atanu nkanamusobanurira garanti yazo uko zigenda zirutanaho iya bine magana atanu ikaba yamara wenda nka garanti imyaka itatu iya bitandatu ikaba yamara garanti y'imyaka umunani ubwo umukiriya we ahitamo nimba intebe yambara yambara metero mirongo itatu n'ebyiri ni ibintu biba bibarika ni ibintu ndabara kugira ngo mwumvise ko agomba kuyigura nimba ari ukujya kumusanira intebe mu rugo ashobora kwigura iyo ivesi mirekwiri njyakamamendevura muri make uretse no gukora inshyashya n'umuntu ufite iziri mu rugo zishaje nabyo jya ubikora yego turabikora cyane zivuguru ukazambika indi myambaro cyangwa se izifite simirikwire wenda ameze neza nazo ukazihindura intebe yambaye umwenda intebe yambaye simirikwire intebe yose turayivugurura tukayambikwa undi mwenda ashaka byaba ngombwa haba hakenewe indi matela ubwo nabwo tuba twabibonye ko tuba twageze kuri tere tukareba intebe icyo ikeneye tukabwira umukiriya nimba agomba kugura ibikoresho tuge tugasaba amendevure agura ibikoresho n'iyo matira tukayimubariramo yaba ari intebe ikenera ipamba tukamubarira n'ipamba igomba kujyamo tukarangiza akazi ke intebe tuyisana iminsi ibiri ikabirarangira sr ko iminsi ibiri intebe irangiye bitewe n'ubwoko bw'intebe intebe ya nyuma igorane cyane ni dubayi iminsi ibiri irangiye ariko intebe twikorera twebwe n'ahangaha umunsi umwe yarirangiye ni iby'agaciro cyane kandi ndumva wowe dukurikiye urushaho kunyurwa n'ibisobanuro ariko uduha bigendanye n'ubukorikori bw'intebe n'ibitanda n'amameza n'ibindi bikozwe mu mbaho nifuza kuba nakubaza nk'iyo umukiriya mwagereranya aho hantu ho kuba mwaregana wenda ushinzwe kuba kubawunganisha cyangwa kubumvikanisha akaba ya yakumvikanisha wowe n'uwo mukiriya uwo mukiriya iyo arakaye ukabona bimutushijeho cyane ntabwo ushobora kumugirira umu ngo uvuge uti basireka tubigenze gutya muri ubu buryo So kubera ko ibyo ngibyo rwose bibaho cyane ko umukiriya arakara cyangwa ugasanga n'ayo mafaranga ntayo afite niyo mpamvu navuze ati hari igihe umuyobozi akubwira ati ese aramutse abonye ibihumbi ijana cyangwa magana abiri ntabwo wamureka ukamuha intebe akagenda kongera niba afite urupapuro rwanditse kwandikiranye kandi rugomba kumutsinda icyo iyo bibaye ngombwa rero ku mukiriya nkabona nta bundi bubasha afite cyangwa ubushobozi afite yajyaba biba ngombwa ko mureka akagenda kubera ko ntibamwereke ko ibyo namubwiye cyangwa icyo yanekejeho ndi seriya yacyo kuba akazi inoze karangije hanyuma mu gihe wenda iyo nyandiko mwamwagiranye mwagiranye ntabwo umukiriya ashobora kwihitiramo igihe ashaka uburyo wenda hari nk'umukiriya uba udashaka ibintu byihuta akaba wenda akeneye nk'intebe ishobora kumara nk'ukwezi kukwezi ntabwo wakumuha aramutse ahisemo igihe ashaka deni nge bitewe n'uburyo nkoramo nshobora kuvuga ngo umukiriya amaye igihe kingana n'ukwezi iyo ni ukwezi kubona nzi ko iyo ntebe izamara wenda icyumweru deni arayama amafaranga avanse nk'iyi porogaramu aneza nk'abubatse niba umukiriya amaye itariki cumi n'eshanu wenda turi mu kwa mbere akagomba kuyitwara mu kwa kabiri ku itariki z' cumi n'eshanu ndi niporogarama neza ku buryo intebe ye cumi n'eshanu igomba kuba irangiye muri make ashobora kwihitiramo igihe runaka ukabimwemerera yego rwose ndumva nagushimira kuba waduhaye umwanya tukaganira ku bigendanye n'ubukorikori ndagusaba ubwira abantu badukurikiye icyo ubifuzaho ibyo wifuza kubabwira muri rusange ube wabibabwira ubundi dusoza ikiganiro icyo nababwira cyo ni uko mwagana sami fanica iherereye kwa mutwe Nyamirambo mu tugane tubakorere ibikoresho byiza bikoze mu mbaho mu ma emudiyevu mu ma muri muvura ibikoresho bitandukanye turabifite dufite n'izikoze intebe guhera ku mafaranga ibihumbi magana abiri kuzamura kugera ku bihumbi magana cyenda intebe zirahari rwose nziza z'amakwire n'iz'umwenda hari ukuntu umuntu agura intebe ikoze yaba acyicaramo ako kanya ikagwamo izo mbogamizi ntabwo gihura nazo mbogamizi zibaho cyane abantu turarema ibyo turemye byanze bikunze bigomba gupfa ko n'umushinwa iyo arimo gukora iyo ntebe yakwire araha asiga ashyira simire ikwire kugira ngo ejo izasaza usubire ku isoko ibyo ntabwo tubikora kubera ko umushinwa nawe yabikoze umufundi umufundi ashobora gutera umusumari ugaca ku ruhande wowe wakwicaraho ukamanuka icyo gihe uhaye intebe yanjye nguha garanti yo kubona ikibazo icyo kibazo iyo kigize nza kuyigukorera nta mafaranga ushizeho ubaye iyo icyo kibazo kibayeho urasuka ayikora kubura ndazana ayikora ndishimye cyane nakubaza nta zindi shusho mediyazi zikoresha nk'imbuga runaka bakurikiranaho ibikorwa byawe kugira ngo n'utabashije kuba yakumva nimero zawe abe yagana izo mbuga nkoranyambaga mbuga nkoranyambaga mfite ya mbere ni watsapu nomero nkoresha ni zeru karindwi umunani umunani mirongo itandatu na karindwi mirongo itanu cumi n'icyenda fesebuke ni ishimwe samwera isitagaramu nayo ni ishimwe samwera izo nkoresha muri make imbuga ukoresha zose ziri mu mazina ya n'ishimwe samwera ni zose ziri mu mazina amwe reka tugushimire ko waduhaye umwanya tukaganira nawe ukatugezaho bimwe mu byo ukora tubwira wowe udukurikiye niba udafite akazi akazi karahari ahubwo ni uko umuntu aba atamenya amakuru kugira ayamenyere ku gihe rero wowe wabanye natwe kuva ikiganiro gitangire kikaba kigeze ku musozo reka tugushimire tukubwira ngo wakoze cyane kandi jya ukomeza kubana natwe kuri cano yacu ariyo ktv imana y'amahoro ikomeze kubana nawe nawe utaha cyawe cyawe